Yesu ashimwe abera b'Imana ubwoko bw'Imana abadukurikiye bose kuri televiziyo Authentique, kuri radio Authentique, ndetse no kuri YouTube channel yacu, ndetse no kuri Facebook, ndetse no kuri Zeno Radio application yo kuri za telefoni. Abadukurikiye twese muhawe ikaze muri uyu munsi, kuri uyu munsi wa gatatu w'amasengesho yacu y'iminsi 40 iyo turimo gusenga tuyiriza nk'umuryango wa Zion Temple ku isi yose. Turabizi ko mudukurikiye muri benshi muri iki gitondo, aho muri hose mu Rwanda ndetse no ku isi yose. Muhawe ikaze mu bwiza bw'Imana, muhawe ikaze muri uyu mwanya tujye kujya imbere y'Imana, tugahamagara Imana, tugasenga, kandi twizeye ko Imana ibuze gukora ibitangaza mu buzima bwacu, mu mitima yacu, mu miryango yacu, mu matorero yacu, ndetse no mu gihugu cyacu, nk'uko insanganyamatsiko y'amasengesho yacu muri iyi minsi 40 ivuga. Dukomeze twizere yuko Imana izadukiriza igihugu cyacu, Imana izasana imiryango yacu, ndetse Imana igiye kugarura ububyutse mu matorero yacu mu izina rya Yesu Kristo. Mwakoze cyane rero kubana natwe muri iki gitondo. Turatangiye ubu ngubu, tugiye gusenga. Niturangiza turaza kwakira umuyobozi wacu, umushumba wacu, intumwa Paul Gitwaza, atuyobore mu isengesho ry'uyu munsi. Hanyuma dukomeze n'ibyifuzo bitandukanye. Nugira aho ujya, komeza dukurikirane, dukomeze tube mu mwuka umwe w'amasengesho, kandi twizere n'imitima yacu yuko Imana idufitiye ibikomeye, idufitiye byinshi, idufitiye imigisha myinshi, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Mureke dusenge, uyu mwanya tuwushyire mu maboko y'Imana. Imitima yacu tuyereke Imana, ubuzima bwacu tubwereke Imana, kugira ngo twemerere Imana ice muri twebwe, ice muri aya masengesho, ikomeze igendere igihugu cyacu, igendere imiryango yacu, igendere amatoro yacu, mu izina rya Yesu. Mureke dusenge. Uwiteka Mana ikomeye, Mana Data wa twese wo mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, turagushima Mana muri iki gitondo. Turagushima Mana ko waturinze ijoro ryose, twatubyutse turi bazima Mana, duhumeka umwuka w'abazima. Twebwe turi hano muri studio mwami Imana, turi bazima, niyo mpamvu turi hano mwami Imana. Ushimwe uhabwe icyubahiro ku bwacu mu izina rya Yesu. Mana n'abadukiriye bose kuri televiziyo, kuri YouTube, kuri Facebook, kuri radio mwami Imana, kuri Facebook, ko bakurikiye mwami Imana muri uyu mwanya, nuko babyutse ari bazima. Ibyo byose n'ubikora mwami Imana. Nuwa waturinze nijoro dusinziriye, uhabwe icyubahiro. Onge kuduha umunsi mushya mwami Imana. Turagushimiye, tuzamuye izina ryawe, uhabwe icyubahiro mu buzima bwacu, mu miryango yacu, mu matorero yacu, mu gihugu cyacu, ku isi yose, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Mana tuguhaye ikaze muri uyu mwanya. Reka umwuka wera aganze, reka umwuka wera tuyobore mwami Imana. Ugendere imitima irushye mwami Imana, uyiruhure mu izina rya Yesu Kristo. Uvugane natwe mwami Imana, tumenye ubushake bwawe, utwambike imbaraga mwami Imana, dukore ubushake bwawe. Ufungura amaso yacu mwami Imana, turebye wifuza ko tubona. Ufungura amatwi yacu, tumve ibyo tubwira mwami Imana. Ukore ku mitima yacu, udushoboze mwami Imana kukubaha mu izina rya Yesu Kristo. Reka muri uyu mwanya mwami Imana, ijuru rifunguke papa, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Muri uyu mwanya mwami Imana, tukweretse mwami Imana ubwoko bwawe Mana, tukweretse twebwe turi hano muri studio mwami Imana. Dukomeze mwami Imana, gweho n'ubwiza bwawe mwami Imana. Amavuta yakomeza tembe ku buzima bwacu mwami Imana. Nge uri hano mwami Imana, mwene data mwami Imana, umushumba Jean Pierre turi kumwe muri studio hano. Nawe mwami Imana umusiga amavuta. Bene data turi kumwe hano mwami Imana ku buhanga bw'ibyuma, barimo kudufasha mwami Imana kugira ngo buno butumwa butambuke bugere ku isi yose. Mana basiga amavuta, ikiganza cyawe kibabeho mwami Imana mu izina rya Yesu. Mana tukweretse mwami Imana, ndetse n'umushumba wacu mukuru intumwa Paul Gitwaza uri muri Amerika mwami Imana, ariko nawe mwami Imana uze kutuyobora mwami Imana muri uyu mwanya dusengera ibyifuzo by'uyu munsi. Nawe umusiga amavuta, umukoreshe mwami Imana mu mbaraga zidasanzwe mu izina rya Yesu Kristo. Mana yacu tweretse n'abadukurikiye mwami Imana kuri televiziyo na radio no ku mbuga zitandukanye, imbuga nkoranyambaga zitandukanye, nabaho bari mwami Imana, amavuta abatembeho mwami Imana, ubwiza bwawe bagereho, kugira ngo Mana twese hamwe ku isi yose bari imbere ya muri uyu mwanya muri iki
iki gitondo mwami Imana ubwiza bwawe butugeraho imigisha yawe tuyakire mwami Imana urakoze kubikoze icyubahiro kibi cyawe mwami Imana none n'iteka ryose dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen amen amen. Murakoze cyane reka twakire umushumba wacu mukuru Intumwa Paul Gitwaza atuyobore muri uyu mwanya mwiza wo komeza dusengera ibyifuzo by'uyu munsi mu izina rya Yesu amen. Turasaba Imana idukirize imiryango. The topic for today is going to be God heal our families. Turasoma ibyanditswe bibiri mu gitabo cy'Abefeso n'igitabo cya Malaki. Let's read in Ephesians 3 and in the book of Malachi. Turebe Abaefeso ibice ni bitatu umurongo wa 14 tugeze ku murongo wa 17. We are going to read Ephesians 3 verse 14 to 17. Reka dusome mu izina rya Yesu. Let's read in the name of Jesus. Nicyo gituma mfukamira data wa twese uwo imiryango yose yo mu ijuru n'iyo mu isi yitirirwa ngo abahe nguko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri bukomezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka we kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye. Amina. For this reason I bow my knees to the Father our Lord Jesus Christ, from whom the whole family in heaven and earth is named, that he will grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with might through his Spirit in the inner man, that Christ may dwell in your hearts through faith, that you being rooted and grounded in love. Yes. Turaza gupfukamira data wa twese. We are going to bow to the Father of our Lord. Gupfukamira data wa twese. To bow to our Father. Ngo uwo imiryango yose yo mu ijuru n'iyo mu isi yitirirwa. From whom the whole family in heaven and earth is named. Haba data. There is only one Father. Imiryango yakijwe ipfukamira. All the believing families bow down to. Ni data wa twese. It is our Father. Uyu data. This Father. No mu ijuru. Even in heaven, imiryango yose iramupfukamira. All the families bow down to him. Rero imiryango yacu. So our families, iyipfukamiye data, when they are bowing for our Father, irakira. They are healed. Indwara y'imiryango. The disease of families, kudapfukamira data. It is not to bow to the Father. Kutumvira data. To disobey the Father. Kudakunda data. To not love the Father. Tugomba gusanga imiryango yacu. We must ask that our family, ngo Imana ibahe ubutunzi bw'ubwiza buri gukomezwa cyane mu mitima yacu kubw'umwuka we. That God may give them the riches of his glory to be strengthened through his Spirit in our inner man. Kuko umuryango wawe. Because your family, umuryango wanjye, my family, ugomba gupfukamira Uwiteka. Must bow to the Lord. Niko gukira kwayo. That is the healing. Hari ibindi bintu imiryango yacu ipfukamira. There are other things that our families bow down to. Hari ipfukamira abakurambere. Sometimes they bow to our ancestors. Hari ipfukamira amadayimoni. Sometimes they bow to demons. Hari ipfukamira ubutunzi. Sometimes they bow down to wealth. Hari ipfukamira amashuri. Sometimes they bow down to education. Cyangwa igapfukamira amadiplome. Or even bow down to degrees. Igapfukamira ibyubahiro. Or they bow down to positions. Mu muryango kwa kana kurakomeye. That the family of so and so is great. Muryango kwa kana kurakize. That the family of so and so is wealthy. Ibyo byose ni byiza. All those things are good. Ariko nayo ngo bavuge ngo. But I want them to say that the family of so and so bow down to God. We pray for God to heal our families. In the book of Malachi, chapter 4 verse 5 to 6, the Bible says this.
umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera, ngo uwo niwe uzasanganya imitima y'abana n'iyabase kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Behold, I will send Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord, and he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Iyo dupfukamiye data wa twese, When we bow down to our Father, asanganya imitima y'abana n'iyabase. he joins reconcile the hearts of the fathers and the children. Abana batumvikana n'ababyeyi, The children who are in disagreement with the parents. ababyeyi batumvikana, The parents who are in disagreement. ababyeyi batumvikana n'abana. The parents who are in disagreement with their Iyo children. dupfukamiye data wo mu ijuru, When we bow down to our Father, uw'imiryango yose yitirirwa, in whom the whole family is named, azana imitima y'abana akayisanganya n'iy'ababyeyi. he brings the hearts of the children and reconcile them with the hearts of the father. Iyo bitabaye gutyo, When this is not done, ngo isi irimbuzwa umuvumo. the earth is cursed. Umuvumo ukomeye ni uwuhe? What is the greatest curse? Ni ukutumvikana kw'abana n'ababyeyi. It is the division between parents and children. Ariko ngo iyo umwana yumviye se But when a child obeys his father akumvira nyina, and they obey his mother, ngo agira imyaka myinshi yo kubaho. he receives many years to live. Gukenyuka bivaho, Dying prematurely is removed. umuvumo wo gupfa karuragenda, The curse of premature death is lifted, ngo kandi bakaba mu mahoro. and they live in peace. Tugiye gusenga muri uyu mwanya So we are going to pray in this hour kugira ngo tubashe gupfukamira amago yacu apfukamire data wo mu ijuru abashe gukira. that our families may bow before our Father and that they may be healed. Turaza gusengera ibyifuzo bikurikira hamwe n'ibindi umwuka wera aza kukuyoboramo nawe. We pray for the following prayer requests and what the Holy Spirit is going to lead you in. Kwemerera Imana igasubiza gahunda nziza mu muryango. To allow God's order in our family. Umugabo akagira umwanya we, umugore umwanya we, abana umwanya we, abashyitsi umwanya wabo, abakoze umwanya wabo. To have the husband, the wife, the children, the guests, even the servants in their right place. Turasengera umuryango kugira ngo gahunda mbi ya Satani, imigambi mbi ya Satani isenyuke ku muryango wawe n'uwanjye. We pray to break down all the evil plans of Satan against our families. Turasenga ngo dayimoni uzana imyiryane, kutumvikana, ubukene, inzara, ubushomeri, gukuramo inda, kugumba, guhemukirana, gutandukana, byose turabisenya mu izina rya Yesu. We are going to cast out the demons of strife, miscommunication, poverty, joblessness, diseases, miscarriage, barrenness, unfaithfulness, and separation and divorce. Ibi byose turabikubita hasi. We are going to break this down. Turamenagura ibiziriko, ingoyi z'umuvumo wa karande. We will break the chains of generational curses. Turasenga kugira ngo ubumwe buze mu miryango yacu. We pray for the unity to come among our families. Turasabira umwuka w'ubumwe no kwiyunga mu miryango yacitsemo. We pray for the spirit of reconciliation in the divided families, also between parents and children. Abana n'ababyeyi bongere kumvikana. That the parents and the children may reconcile. Turasabira urukundo, kuganduka, kwihangana mu muryango. We pray for the love, submission, and patience in the family. Turasengera abana bacu. We pray for our children. Abana bato bari mu myaka 10, abana batangiye kuba bangavu gukura, turasabira ndetse n'abatangiye kubyiruka, abo bose ubuzima bwabo buzatera imbere. We are going to pray for our teenagers, our young adults to have successful lives. Bakurikire inzira z'Imana. That they may also follow God's way. Kandi ubuzima bwabo butera imbere. And that their lives may go forward. Hanyuma turasabira imiryango yacu uhabwa umugisha w'Imana. We are also going to ask God's blessings upon our families. Reka dusenge muri uyu mwanya. Let's pray in this moment. Uwiteka Mana ikomeye. Lord great God. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Turasaba ngo gahunda nziza ize mu muryango. We pray for the right order to come in the family. Buri muntu abe mu mwanya we. That each person may be in the right Umugabo place. akunda umugore we. That the husband may love his wife. Umugore agandukire umugabo we. That the wife may submit to
a husband, abana bumvira ababyeyi, that the children may obey the parents, ababyeyi bite ku bana, that the parents may care for the children. bikore mwami Yesu, Do it, Lord Jesus. dukiriza umuryango muri ibi bihe. Heal our families in this time. Imigambi yose mibi ya Satani irwanya imiryango yacu turayisenya mu izina rya Yesu, We break down all the evil plans against our families in the name of Jesus. mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. In the name of Jesus Christ of Nazareth. turakubita abadayimoni b'imyiryane, kutumvikana, ubukene, kutagira akazi, indwara, gukuramwo amada, ubugumba, guhemukirana, gutandukana, imyuka iyo ari yo yose iza gusenya urugo turayikubita hasi mu izina rya Yesu. We cast out the demons of strife, miscommunication, poverty, joblessness, diseases, miscarriages, barrenness, unfaithfulness, separation and divorce. All the spirits that come to destroy the families, we destroy them in the name of Jesus. turamenagura imyuka yose ya karande mu muryango We break all the chains of generational curses in the mu family. izina rya Yesu. In the name of Jesus. abakobwa n'abahungu All the young men and women baboshwe n'imyuka y'abase, who are bound by the spirits of their fathers, Yabanyina. of their mothers, y'abasekuru, of their forefathers, y'abanyirakuru, for their grandmothers. turayivunagura, We break them. turayimenagura. We destroy them. kiza umuryango, Heal the family. kiza abana b'umuryango, Heal the children of the family. abahungu n'abakobwa bakize The boys and the girls, heal mu them. izina rya Yesu. In the name of zana Jesus. ubwumvikane mu bana, Bring agreement among the children. zana ubwumvikane mu babyeyi n'abana, Bring agreement between the parents and the children. zana kumvikana hagati y'umugore n'umugabo Bring an agreement between the husband and the wife. mu izina rya Yesu. In the name of Mu izina Jesus. rya Yesu. In the name of reka inzira Jesus. zawe zize muri iyi nzu mwa, Let your ways come in this family, mu Lord. bana bacu, Among our children, abana batoya, the young ones, abatangiye gukura, the young adults. mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. manura imbaraga zawe, Bring down your power. ubuzima bwawe bube buzima, That their lives may be restored. ubakize ibiyobyabwenge, Heal them from drug addiction. ubakize amatabi, Heal them from cigarettes. ubakize uburaya, Heal them from prostitution. ubakize ubusinzi, Heal them from aba drunkenness. bana bave mu ngeso mbi, That these children may stop iyi the bad myuka behavior. yaboshe yose, Let these spirits that are iyi binding myuka them, yabafashe bose, let these spirits that are aba bana holding them, nibabohoke we set them mu free. izina rya In Yesu. the name of Jesus. izina rya Yesu. In the name of Jesus. izina rya In Yesu. the name of Jesus. reka imigisha mwami iboneka ku miryango yacu, Let the blessings come upon our families. wigaragaze k'Imana, Manifest yourself as God. ukora ibitangaza, Do miracles. garagaza imbaraga zawe, Manifest your power. udutwikire mwami, Cover us, Lord. udutwikirize amaraso yawe, Cover us with your blood. udutwikirize ubuntu bwawe, Cover us with your grace. udutwikirize ibitangaza, Cover us with your miracles. abantu bakumvire, That your people may obey abantu you. bagukunde, That people may love hanyuma you. umuryango ukire, And the family may be healed. dukirize umuryango, Heal our family. ugendere kuri gahunda yawe, And that it may go according to your ugendere order. ku buntu bwawe, That it may go according to your grace. ugendere ku mupango wawe, Go according to your plan. ibyo wateguye byose, That everything that you have prepared, ibyo wavuze byose kuri uyu muryango everything that you have spoken about his family, ubisohoze, may you bring it to pass. kiza uyu muryango Heal this family uyu munsi n'iteka ryose, today and forever. mu izina rya Yesu, In the name of Jesus. amen. Amen. Dore umurongo muri bugendereho uyu munsi This is the scripture of today. muri Yeremiya 35, It's in Jeremiah 35, umurongo wa mbere verse 1 kugeza ku murongo wa 16. to verse 16. Iki ni igice cyiza cyane This is a wonderful passage cy'umuryango w'abarekabu. of the family of the Rechabites. Uyu muryango uzasoma ibyawo bizagutangaza. You should read the story of this family, it will amaze you. Ni umuryango wayobowe n'Imana, It is a family that was led by the Lord. kandi ntibari Abayisiraheli, bari batuye muri Isiraheli, And they were not Israelites, they just lived in Israel. ariko babashe gukora iby'Imana ikunda. But they were able to do what pleased the Lord. Nawe umuryango wawe ko Imana uyobora. May your family also be led likewise. Iki cyanditswe ugitindeho. Spend time with this scripture. Yeremiya 35 umurongo wa mbere kugeza kuri 16. Jeremiah 35 verse 1 to 16. Imana ibahumuje. May God bless you.
Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Nizera ko tukiri kumwe nko twatangiranye. Imana ikomeze ibagire neza nkuko umuyobozi wacu intumwa Paul Gitwaza atuyoboye mu gusenga, nkuko hatubwiye ngo dukomeze tube imbere y'Imana kandi twizere Imana. Reka tubikore kandi mu by'ukuri Imana nayo irazakora ibyayo nidukomeza gukora uruhare rwacu. Imana nayo ibyayo irabikora, irasubiza gusenga kwacu, irasubiza kwizera kwacu, iraza kutugenda mu buryo butangaje, iraza kugenda imiryango yacu nkuko uyu munsi wa gatatu w'amasengesho yacu iminsi 40 muri mubizi cyangwa se mubibona mubikurikirana kuri gahunda. Ni umunsi cyane cyane turimo gusenga twibanda ku muryango. Reka duhagarare mu cyuho dukomeze dusengere imiryango yacu, dusengere imiryango mu matoro yacu, dusengere imiryango mu gihugu cyacu ndetse no ku isi yose mu izina rya Yesu. Rero iyi minota dusigaje kuko mu kanya turangiza saa 12, ndifuza yuko twagira umwanya wowe ku giti cyawe ukajya imbere y'Imana, natwe turi hano muri studio tukaba imbere y'Imana hamwe, twaba mu mwuka umwe tugasenga tukagera hahandi kabisa mu ijuru mu izina rya Yesu. Kandi dufite kwizera yuko Imana iri buze gusubiza gusenga kwacu. Reka rero dusome icyanditswe kimwe gusa hamani turanze twinjire muri uwo mwanya dusenge imitima yacu tuyereka Imana mu izina rya Yesu. Reka umukozi w'Imana turi kumwe hano muri studio Pastor Jean Pierre adusomere icyanditswe kiri muri Ezekiel igice cya 22 umurongo wa 30. Nkuko mubizi iki cyo cyanditswe nyirizina turimo kugenderaho muri iyi minsi 40. Tongeye tugihagararemo, tongeye duhagarare mu cyo, tongere twiyemeze imbere y'Imana, dusenge dufite kwizera yuko Imana irimo kumva gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Reka umukozi w'Imana dusomere. Kandi nashatse umuntu muri bo wasana inkike wahagarare imbere yanjye mu cyuho ahagarariye igihugu kugira ngo ntakirimbura, ariko ntawe nabonye. Amen. Urakoze mukozi w'Imana. Reka twebwe nitubure, reka twebwe duhaguruke, reka twebwe tuvuge ngo Mana turaje, reka tuvuge ngo Mana twebwe turi hano mu izina rya Yesu. Muri uyu mwanya rero ndifuza ko twajya imbere y'Imana tugiye gusenga mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere tugiye kwitegura imitima yacu, tugiye kugera imbere y'Imana tubwire ngo Mana twemerere turi imbere yawe, twemerere wumve gusenga kwacu. Nimba hari ikintu wumva mu mutima wawe, nimba hari ikintu wumva mu marangamutima yawe, nimba hari ikintu wumva muri wowe ukumva gishobora kuba hagati yawe n'Imana, muri uyu mwanya ndasaba kugira ngo ubwire Imana igikureho mu izina rya Yesu. Imbabazi z'Imana zigikureho mu izina rya Yesu, ubuntu bw'Imana bugikureho mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu Kristo akweze kugira ngo none tujya gutangira kuvuga ibyifuzo muri detaye zabyo, wumve ko umutima wawe uhamanye n'Imana neza yuko Imana ikwishimiye, Imana iri subiza gusenga kwawe mu izina rya Yesu. Nimba hari ikintu cy'icyaha, nimba hari ikintu kitagenda neza muri wowe, ukumva hari ahantu wiciye urubanza, ukumva hari ahantu wumva utatunganye, izera imbaraga z'Imana, izera ubuntu bw'Imana, izera imbabazi z'Imana, izera amaraso ya Yesu Kristo, hanyuma ucyature n'akanwa kawe kandi wizere yuko Imana ibuze kukubabarira. Witegure, utegure umutima wawe, ubwire Imana uti Mana ndifuza kuba imbere yawe, nta kintu na kimwe kiri hagati yanjye nawe, kugira ngo wumve gusenga kwanjye. Nituranza kwitegura muri ubwo buryo, noneho turaza gufata umwanya muremure. Ndaza gutanga nk'iminota mwita cyangwa 4 yo kwitegura. Nituranza kwitegura noneho turaza gufata umwanya muremure cyane utuganisha mu musozo, turi imbere y'Imana dusengera ibyifuzo bitandukanye. Ibyifuzo bitandukanye nifuza ko wasengera ubuzima bwawe, wasengera kuba maze kugira imiryango, wasengera umuryango wawe. Iyo tuvuze umuryango tuba tuvuga umugabo n'umugore n'abana n'abandi wenda batuye muri uwo muryango, ariko cyane cyane ab'ingenzi nabo ngabo, ariko noneho hakiyongeraho n'abandi umuryango mugari, abavandimwe hirya no hino. Noneho uwo ni wo muryango. Nivuga ngo rero urahera ku muryango wawe, kuba afite imiryango, kuba atarayigira ushobora no gusenga kugira ngo Imana izaguhe umuryango mwiza, none hasigaye ugasengera n'umuryango mugari. N'abandi ushobora kwibuka bene wanyu, inshuti, imiryango muziranye, nabo ukaba wabasengera muri rusange. Icyo gihe no turasaba no gusengera imiryango muri rusange, haba mu gihugu haba ku isi yose. Hari ibibazo bitandukanye, hari ibyo abantu bahura nabyo bitandukanye, hari ibyugarije imiryango, hari ushaka gusenya imiryango, hari ushaka kubuza amahoro imiryango. Ibyo byose tuzaza gufata umwanya tubisengera igihe kirekire, hama turaza gusoza dushima Imana ko yumvishije gusenga kwacu.
rero reka dufate umwanya muto cyane, iminota itarenze 4 nk'iminota 3, twitegure, twiyeze, dukiranuka imbere y'Imana twifashijwe n'amaraso ya Yesu n'ubuntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana. Amani turanza tujye muri detail, twereke ibintu byose ibiri mu mutima wawe, ibyo wiyumvira mu bitekerezo byawe, ibyo wifuza ko Imana igira ikintu ikora. Itegura ibyereka Imana, kandi Imana irahari kugira ngo ibyumve, Imana irahari kugira ngo ibisubize mu izina rya Yesu. Reka dusenge muri uyu mwanya, dutegura imitima yacu kugira ngo tuzane ibyifuzo byacu imbere y'Imana, dufite kwizera kuri ibi byumve. Dusenge mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana ikomeye tuje imbere yawe. Mana turagushima kubw'iyi gahunda watwemereye Mwami Imana ko tubamo. Turagushima kubwa Zion Temple, turagushima kubw'abayobozi ba Zion Temple, turagushima kubw'abashumba bose Mwami Imana, turagushima kubw'ubwoko bwawe bwose Mwami Imana, abakristo bose ba Zion Temple ndetse n'inshuti za Zion Temple ndetse n'abizera bose Mwami Imana. Turagushima Mwami Imana kubiyemeje Mwami Imana kwinjira muri gahunda y'amasengesho yo gusenga iminsi 40 Mwami Imana, bashaka mu maso hawe, basenga biyiriza Mwami Imana, bagutakambira, bagarara mu cyuho Mwami Imana, basengera igihugu, basengera imiryango, basengera itorero mu izina rya Yesu. Mana nimba hari n'abandi Mwami Imana binjiye muri gahunda batari abanyamuryango ba Zion Temple, basengera mu yandi matorero Mwami Imana, nabo turabakwereka, nabo kandi turagushima kubwabo mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana abakurikiye gahunda twese Mwami Imana turasaba kugira ngo muri uyu mwanya Mwami Imana utwemere Mwami Imana mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu tongeye kuza imbere yawe Mwami Imana, tugusaba imbabazi ku byaha byose twakoze, kubidatunganya muri twebwe. Nanjye Mwami Imana uyoboye iyi gahunda, ndasaba kugira ngo Mwami Imana unyishimire ku imbabazi zawe n'ubuntu bwawe. Ndasaba kugira ngo mu izina ya Yesu Kristo Mwami n'umukiza wanjye, amaraso Yesu Kristo anunganye, yeze ubugingo bwanjye, yeze umutima wanjye, yeze umubiri wanjye, yeze ibitekerezo byanjye, mbukwiriye imbere yawe Mwami Imana, kugira ngo Mwami Imana nagira ikintu na kimwe kiri hagati yanjye nawe mu izina rya Yesu Kristo. Nagira ikintu na kimwe Mwami Imana gihagarika amasengesho yanjye, nagira ikintu na kimwe Mwami Imana gituma Mwami Imana nishimirwa imbere yawe. Ikindi mu Mwami Imana cyose kidatunganye kinkuremo mu izina rya Yesu. Imyuka y'isi ndimo yinkuremo mu izina rya Yesu. Nyuze umwuka wera Mwami Imana, reka amaraso Yesu Kristo ankureho icyaha cyose n'igisa nacyo mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana nje imbere y'ubwiza bwawe, nje imbere y'intebe yawe mu izina rya Yesu Kristo. Mwami n'umukiza wanjye, nje imbere yawe Mwami Imana, nciye mu maraso Yesu Kristo, nje imbere yawe Mwami Imana, nciye mu buntu bwawe, mu mbabazi zawe Mwami Imana, kugira ngo muri iki gitondo Mwami Imana nishimirwe nawe Mwami Imana, kugira ngo muri uyu mwanya Mwami Imana ijwi ryanjye ryumvikane ku ntebe yawe, ijwi ryanjye ryumvikane Mwami Imana mu bwiza bwawe mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana kugira ngo ibyifuzo mfite Mwami Imana uyu munsi bikugereho, ubyakire mu izina rya Yesu, kandi ubisubize, ugire icyo ukora mu buzima bwanjye, mu muryango wanjye, mu itorero mbarizwamo, mu gihugu cyanjye cy'u Rwanda, muri iyi si nuyemo mu izina rya Yesu Kristo. Mwami w'abami, I surrender to you my good God, my Father in heaven. I give you my heart, I give you my soul, I give you my spirit. I surrender to you my good God, my Father in heaven, in the name of Jesus. Mana ndakwihaye muri uyu mwanya Mwami Imana, uganze mu buzima bwanjye, uganze mu bitekerezo byanjye, uganze mu mutima wanjye, uganze mu bwenge bwanjye, uganze mu marangamutima yanjye mu izina rya Yesu Kristo. Reka umwuka wera Mwami Imana akomeza inyobore, reka umwuka wera Mwami Imana akomeza negeke mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mwami Imana kubikoze, urakoze kubw'imbabazi zawe, urakoze kubw'ubuntu bwawe, urakoze Mwami Imana kubw'amaraso Yesu Kristo, urakoze Mwami Imana kuri ubumve gusenga kwanjye Mwami Imana, atari uko ndi mwiza ariko kubera kuri mwiza, atari uko Mwami Imana nari umyanege nkeya, ahubwo ari uko amaraso Yesu Kristo yanunganyije Mwami Imana akangira ukwiriye imbere yawe Mwami Imana. Urakoze Mwami Imana muri uyu mwanya Mwami Imana, hamwe nabo turi kumwe bose Mwami Imana, haba hano muri studio n'abadukurikiye Mwami Imana, nabo turi kumwe hamwe Mwami Imana kuri televiziyo, kuri radio, kuri YouTube, kuri Facebook ndetse no kuri Zeno Radio Mwami Imana, twese hamwe Mwami Imana, reka amaraso Yesu Kristo adutunganye, reka twemerwe imbere yawe Mwami Imana, kugira ngo ibyifuzo
ibyifuzo byose tugiye kuzana imbere yawe ubyakire mwami Imana, ubisubize mwami Imana, kuko urashoboye, kuko uri Imana y'imbabazi, uri Imana y'ubuntu, uri Imana y'urukundo. Waravuze mwami Imana ngo nidusaba tuzahabwa, nidushaka tuzabona, nidushakisha mwami Imana tuzabona, mu izina rya Yesu Kristo. Kandi waravuze mwami Imana ngo munabaze ndabatabara, ndaboreka ibikomeye n'ibyishe mutari muzi mwami Imana. Abazi izina ryawe, abaje imbere yawe, abasenze mwami Imana, ntabwo ujya mwami Imana ubirengagiza, urabumva mwami Imana ugasubiza. Kandi urashoboye, uri Imana y'urukundo, uri Imana ishobora byose mwami Imana. Iyo warambuye ukuboko kwawe ukora ibikomeye n'ibitangaza mu bwoko bwawe mwami Imana, nta na kimwe cyagukoma mu nkokora, kuko uri Imana ikomeye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Urakoze mwami Imana kubw'uyu mwanya, urakoze mwami Imana kubw'ibitangaza ugiye gukora mu buzima bwacu mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Thank you Jesus. Thank you Lord. Muri uyu mwanya tugiye gufata umwanya muremure, dusenga. Ndasaba kugira ngo nusenga amasengesho y'idini, nusenga amasengesho ya rusange, senga isengesho rijyanye n'ibifuzo byawe mu mutima wawe, aho uri bikugarije mu buzima bwawe, ibyugarije umuryango wawe, bya bindi wumva bikuremereye, byereka Imana muri uyu mwanya, byereka Imana. Twagiye imbere y'Imana muri uyu mwanya, Imana irimo kutwumva, Imana iteguye kudusubiza. Ndasaba kugira ngo uyu mwanya ntuducike, uyu mwanya ntube imfabusa, mwanya tuzane bya byifuzo neza, dufite kwizera, tuzuye kwizera. Haleluya. Tuzuye kwizera, Imana iraza kudusubiza mu izina rya Yesu Kristo. Mwene data, nusenga isengesho ry'idini, zamura kwizera kwawe, zamura kwizera kwawe mu mutima wawe, umenye ko Imana muri uyu mwanya, aho Imana yicaye mu ijuru ku ntebe yayo, haleluya, haleluya, yuzuye urukundo, yuzuye imbaraga, yuzuye ubushobozi, ishaka kukugirira neza, wowe izere, watuza akanwa kawe usenge kandi bijyanye n'ibyo byifuzo mu izina rya Yesu. Usengera ubuzima bwawe, usengera umuryango wawe, usengera abawe, usengera ibintu byose Imana ibushyire ku mutima wawe. Muri iyi minsi imiryango yugajwe n'ibintu bitandukanye. Iyo abantu bari kure y'Imana baraterwa, iyo abantu bari kure y'Imana Satani aza kubakiniraho. Hari ibibazo by'ubukene, hari ibibazo bya mikoro makeya, hari ibibazo by'imiruho muri iyi minsi, hari ibibazo byo kutumvikana hagati y'abashakanye, hari ibibazo by'abana batumvira ababyeyi, hari ibibazo by'ababyeyi wenda badafasha abana mu buryo bukwiriye, hari ibibazo byo kuremererwa hirya no hino, hari ibibazo bidafitiwe ibisubizo, hari ibibazo by'ibiyobyabwenge mu bana, mu bantu batandukanye, hari inda z'izangavu, hari uburaya hirya no hino, hari kutumvikana ndetse bikagera mu makimbirane naho bijya no kubwicanyi. Hari ibibazo byinshi cyane aho abantu bumva barambiwe n'ubuzima, batishimiye ubuzima. Hari ibibazo abantu badafite amahoro, ariko ibyo byose ndababwiza ukuri, iyo tubyeretse Imana, iyo dusenze, Imana iraza, Imana igasubiza, Imana igakora ibitangaza. Mureka dusenge mu izina rya Yesu kandi twizere mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Haleluya. Uwiteka Mana ikomeye, tuje imbere yawe, tuje imbere yawe Mana nziza, Mana ikomeye. Tube nk'abana b'abantu, hari ibyo dukora tukagarukira ahantu runaka, hari ibyo dukora tukananirwa, hari ibyo dukora ndetse mu Imana tugasubira inyuma, tukagwa hasi tukavuga ngo turananiwe cyangwa se turarambiwe. Ariko mwami Imana, ntabwo uri umwana w'umuntu, ntabwo umeze nkatwe mwami Imana. Uri Imana y'imbaraga, ubushobozi bwawe burahambaye, burarenze uko twabusobanura. Uri Imana itaruha, uri Imana ishyira inzara aho zitari, uri Imana ikora ibitangaza, uri Imana ishobora byose, uri Imana y'ubushobozi. Mu izina rya Yesu Kristo tongeye kuza imbere yawe mwami Imana, tongeye kuza imbere yawe Mana nziza, tongeye kuza imbere yawe Mana ishobora byose, tongeye kuguhamagara, tongeye gutakambira, tongeye gusaba mwami Imana ngo uze wigaragaze mu miryango, uze wigaragaze mu bagabo, uze wigaragaze mu bagore, uze wigaragaze mu bana, uze wigaragaze mu buryo butandukanye. Mu izina rya Yesu Kristo ukemura ibibazo bitandukanye hirya no hino. Ibibazo mwami Imana ni byinshi, hari ibibazo mwami Imana bijyanye n'abantu kutakumenya, iyo abantu
abantu batandukanye nawe, iyo abantu batakuzi, iyo abantu batakwizera, iyo abantu badasabana nawe, iyo abantu bataramenya Yesu nta mahoro bagira, iyo abantu batarakumenya biragoye ko bakundana by'ukuri, iyo abantu batakuramya mu kuri mu mwuka biragoye mwami Imana ko ubuzima bwabo butungana. None mwami Imana, mbere na mbere turasaba kukumenya, turasaba kugukunda, turasaba kugukorera, turasaba kuguhimbaza no kuramya mu kuri mu mwuka, turasaba kugukora by'ukuri nta zindi nyungu zihishe inyuma. Mu izina rya Yesu garu imitima yacu kuri wowe mwami Imana, tuyereke mwami Imana, iyereke imiryango, iyereke abakuru, iyereke abatoya mwami Imana. Mu izina rya Yesu fungura ijuru mwami Imana, reka umwuka wera agende, reka umwuka wera akore kuri benshi, reka umwuka wera abohore benshi, reka umwuka wera mwami Imana akore kuri benshi, habe kwihana, habe guca bugufi, habe kukugandukira, habe kukumenya, habe kugushyira hejuru, habe kugusenga. Mu izina rya Yesu Kristo abantu bave gusenga ibigirwa, bave mu gusenga ibigirwamana, abantu bave mu kutizera, abantu bave mu idini, abantu bave mu byaha, abantu bave mu bibanezeza bakunezeze. Mu izina rya Yesu Kristo mwami Imana, mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami, igaragaze Mana nziza, igaragaze mu bagabo, igaragaze mu bagore, igaragaze mu bana. Mu izina rya Yesu Kristo n'aba bandi bakiri batoya bavuga mwami Imana ngo nidukura tuzamenya Imana, nidukura tuzizera Imana, reka batangiye bakwizere mwami Imana bakiri batoya. Mu izina rya Yesu Kristo, haleluya haleluya. Mana ikome, Mana igira neza, turakwereka mwami Imana abagabo mwami Imana, turakwereka mwami Imana abumva ko bihagije, turakwereka mwami Imana abumva ko bafite ibisubizo mwami Imana, turakwereka bariya bita abanyabwenge n'abakomeye mwami Imana umva ko batagukeneye, reka bamenye ko bagukeneye mwami Imana. Biyoreke Mana nziza, biyoreke Mana ikomeye, biyoreke Mana ishobora byose, bakumenye mwami Imana, bece bugufi imbere yawe, bagusenge mu kuri no mu mwuka. Mu izina rya Yesu Kristo, haleluya haleluya haleluya. Abakubiswe hasi mwami Imana wongere ubazamure, abacitse intege mwami Imana wongere basubizemo imbaraga. Mu izina rya Yesu Kristo, abihebye mwami Imana ubiyereke Mana ikomeye. Mu izina rya Yesu Kristo, abugarijwe mwami Imana n'ubukene, turasaba nka Mana ubatabare, izahabu n'ifeza n'ibyawe, ubaha ubushobozi. Abakeneye akazi ubaha akazi, abakeneye mwami Imana gutera imbere mu bucuruzi ubiyereke mwami Imana. Mu izina rya Yesu Kristo, abarwayi ubakize, abaremwe baruhure. Mu izina rya Yesu Kristo, abagenda mu byaha ubabohore, ubakure muri ibyo byaha. Mu izina rya Yesu Kristo, haleluya haleluya. Mana ikomeye, turagutakambiye Mana nzima, turagutakambiye Mana ishobora byose, Mana ikomeye. Turakwereka abagabo n'abagore, turakwereka mwami Imana bashakanye, ubahe urukundo hagati yabo, ubahe ubushobozi bwo kwiteza imbere, ubahe amahoro yawe, ubahe kukumenya, ubagire neza mwami Imana. Mu izina rya Yesu Kristo, haleluya haleluya. Mana turakwereka abana bakiri batoya, mu izina rya Yesu Kristo, bakurire mu buntu bwawe, bakurire mu mbabazi zawe, bakurire bakumenya, bakurire mu rukundo rwawe, bakurire mu kuri kwawe, bakurire mwami Imana mu ijambo ryawe. Mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami, haleluya. Mana turakwereka n'abatafite imiryango, haba abakuze ari bonyine batazi imiryango yabo, haba batawe, haba abanzwe, abo bose mwami Imana. Mana ijambo riratubwira ngo nawe papa w'imfubyi ukaba n'umugabo wapfakazi, turasaba ngo mwami Imana wigaragaze, mwami Imana wigaragaze. Abatawe mwami Imana ubagarure, ubashyire mu miryango ikwiriye, ubiyereke mwami Imana, ubabere umubyeyi, ubafashe mwami Imana, ubakomeze mwami Imana. Mu izina rya Yesu Kristo, abapfakazi bihebye mwami Imana wongere biyereke, ubarememo icyizere. Mu izina rya Yesu Kristo, imfubyi mwami Imana zugarijwe n'ibibazo bikomeye, mwami Imana wigaragaze, ubabere umubyeyi, ubatabare mwami Imana, ubiyereke Mana nzima, ubakorere ibikomeye, ubakorere ibitangaza. Mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami, mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami, mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami, mu izina rya Yesu Kristo mwami Imana turakwereka, abugajwe n'umwijima,
abo satani yafashe nk'imbata, abo satani yaboheye mu mwijima, mu izina rya Yesu Kristo turasaba ngo mwami Imana imbaraga zawe zimanuke, umuriro wawe umanuke, utwike imigozi, utwike iminyururu baboshe mu izina rya Yesu Kristo. Babohoke mwami Imana, bave mu mwijima, bave mu mwijima, baze mu mucyo wawe, bave mu mwijima, baze mu mucyo wawe mwami Imana. Abari mu mwijima w'uburozi, abari mu mwijima w'ubupfumu, abari mu mwijima wo kuraguza, abari mu mwijima wo satani, turabakurayo mu izina rya Yesu Kristo. Mana reka umucyo wawe bamurikire, bave mu mwijima, baze mu mucyo wawe, bave mu rupfu, baze mu buzima, bave kuzimu, baze mu bwiza bwawe mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami. Mu izina rya Yesu ababoheye mu mivumo itandukanye babohore mwami Imana, bakure muri iyo mivumo, ubazane mu migisha yawe mu izina rya Yesu Kristo. Abakora n'ibigende mwami Imana, ubazane mu migisha yawe, nibakora bigende mu izina rya Yesu Kristo. Abihebye mwami Imana baremo kwizera mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami. Igaragaze Mana nziza, igaragaze mu miryango, turasengera imiryango mwami Imana, turasengera imiryango Mana nziza mwami Imana. Turakwereka imiryango satani arimo gutera kugira ngo isenyuke, turasaba kugira ngo mwami Imana uyirinde, turayigotesha mwami Imana imbaraga zawe, turayitwikiriza amaraso Yesu Kristo, turayigotesha umuriro uva mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo. Mana ikomeye, Mana ishobora byose, turasengera imiryango satani arimo kunyeganyeza, turasengera imiryango satani arimo gutera. Ijambo riratubwira mwami Imana ngo umwanzi azana kwiba, kwica no kurimbura, ariko waje mwami Imana gutanga ubugingo, kandi ubugingo buhoraho, ubugingo bwuzuye, ubuzima bwuzuye mwami Imana. Imiryango satani arimo kwiba, imiryango satani ashaka kwica, imiryango satani ashaka kurimbura, turasaba ngo mwami Imana umanuke mu mbaraga zawe, uyirinde mwami Imana, uyirwanirire mwami Imana, satani atsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Mana ijambo riratubwira mwami Imana, when you arise your enemies are scattered in the name of Jesus. Mana ikomeye, reka mwami Imana uzamurwe, reka uhabwe icyubahiro mwami Imana. Abanzi bawe, abanzi b'ubwoko bwawe bakubitwe hasi, satani akubitwe hasi, amadayimoni akubitwe hasi mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana arinde imiryango, abashaka gutandukana twongeye kubagarura bakomeze babane mu izina rya Yesu. Nahabe gutandukana, twirukana imbaraga mbi za divorce, umwuka mbi utera ama divorce, imbaraga mbi z'umwijima zitera abashakanye gutandukana, iyo myuka turayirukana mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Mana turakwerekana batandukanye kugira ngo mwami Imana imbaraga zawe zibagarure, imbaraga zawe zibagarure, bongere bahure, bongere bahuze, bongere bubake, bongere babe umugambi wawe, bongere babe bamwe, bongere babe umuryango umwe mu izina rya Yesu. Kuko mwami Imana urabishoboye, muri Imana isana imiryango mwami Imana, sana imiryango, garura ubumwe, garura urukundo, garura amahoro, garura ubwumvikane in the name of Jesus, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Turakwereka abakiri batoya mwami Imana barimo kwitegura mwami Imana kubaka imiryango, turasaba ngo mwami Imana ubategure, utegura abahungu, utegura abakobwa, utegura imitima yabo, utegura ubuzima bwabo, utegure mwami Imana, haleluya, ibyo bakeneye byose mwami Imana kugira ngo bazubake imiryango mu gihe gikwiriye, mu bushake bwawe, ubaka nabo bateguriye mwami Imana mu izina rya Yesu, bazubakire ku rutare rukomeye hawe Yesu Kristo, kugira ngo mwami Imana imiryango yabo nizanyeganyege mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu. Komeza bigaragaze mwami Imana, turasengera ibyifuzo bitandukanye mwami Imana muri iyi minsi mwami Imana, muri igihugu cyacu cy'u Rwanda mwami Imana. Muri iyi minsi abanyeshuri barimo gusubira mu mashuri mwami Imana, turasaba ubushobozi, turasaba ubushobozi mwami Imana. Ababyeyi bagomba kuba minervale z'abana, turasaba ngo mwami Imana ufungure ijoro mu izina rya Yesu, ubushobozi buboneke mwami Imana.
Imana, ubushobozi buboneke mwami Imana, ntihagire unanwa kujya ku ishuri kubera ko yabuze amafaranga, kuko Mana izahabu n'ifeza ni ibyawe. Igaragaze mwami Imana, tweretse uriya mu papa, tweretse uriya mu mama urimo gushaka mwami Imana minerivare z'abana, wigaragaze ukora ibikomeye, ukora ibitangaza. Tweretse mwami Imana bari abana bifuza ibikoresho by'ishuri, ubibahereze mwami Imana mu izina rya Yesu. Tweretse abarimu babigisha, ubuze umwuka wera, ubambika imbaraga, ubuzuza ubwenge, ubahe kurera neza, ubahe kwigisha neza, ukora ibikomeye mu izina rya Yesu. Haleluya, mu izina rya Yesu. Komeza wigaragaze mwami Imana, komeza wigaragaze, komeza wigaragaze mwami Imana. Turasengera mwami Imana ibyifuzo bitandukanye mu miryango mwami Imana, abakeneye amahoro uyabahe mwami Imana, abakeneye imbaraga zo mu mubiri ubahe izo mbaraga mwami Imana, abakeneye umunezero ubahe umunezero mwami Imana, abakeneye mwami Imana ibintu bitandukanye mwami Imana. Turakwereka n'abariya mwami Imana babaho bigoranye, bambara bigoranye, babona mwami Imana aho kuba bigoranye, babona amacumbi bigoranye, barya bigoranye, banywa bigoranye. Abo nabo mwami Imana turabakwereka, ubatabare mwami Imana, ushyira inzira aho zitari, ufungura ijuru mwami Imana, uhaze mwami Imana ubwoko bwawe, uhaze imiryango, ukora ibikomeye, ukora ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami, mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami. Abihebye mwami Imana, abihebye mwami Imana bigatuma bafata ibyemezo bidakwiriye, abo nabo bagenderere, ubahe ibyiringiro, ubiyereke mwami Imana. Abagiye mu buraya mwami Imana kuko umva nta kindi bakora, turakwingize mwami Imana ngo ubiyereke mwami Imana, ubakure muri uwo mwijima, ubakure muri ibyo byaha, ubayobore mu nzira za mwami Imana, ubafashe mwami Imana, ubabarire ibyaha byabo, bejesha amaraso Yesu Kristo. Ibiyereke mwami Imana, ubayobore mu nzira zawe, ubahe ibikorwa byo gukora, ubakore ibitangaza, ubafashe mwami Imana mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami. Urakoze Mana nziza, urakoze kubw'imiryango ugiye gusana, urakoze kubw'imiryango urimo gusana, urakoze kubw'abagabo urimo kwiyereka, urakoze kubw'abagore urimo kwiyereka, urakoze kubw'abana urimo kwiyereka, abahungu n'abakobwa mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Ikindi mwami Imana, ibitangaza byose ukorera imiryango, uduhe kugukorera mwami Imana, uduhe kugukunda mwami Imana, nkuko Yoshua yavuze mwami Imana ngo njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Mana ikomeye, Mana ishobora byose, reka imiryango igukorere mwami Imana, reka imiryango igukorere, kuko mwami Imana iyo tugukoreye tuba dufite uburinzi bwawe. Iyo tugukoreye mwami Imana tugenda mu mbaraga zawe, iyo dukoze ubushake bwawe, iyo tugendera mu mbaraga zawe, iyo tugenda mu bwiza bwawe mwami Imana, Satani aradushaka akatubura. Haleluya. Reka rero mwami Imana tumenye iryo banga, reka imiryango imenye iryo banga, reka abagabo bamenye iryo banga, reka abagore bamenye iryo banga, reka abakiri bato bamenye iryo banga, ko mwami Imana kugukorera mwami Imana ari umugisha. Reka bamenye mwami Imana kugukorera mwami Imana ari uburinzi bukomeye. Reka tumenye mwami Imana twese yuko iyo tugukorera imiryango yacu twese mwami Imana dukomezwa nawe, dukomerezwa mu buntu bwawe, dukomerezwa mu mbaraga zawe. Komeza bigaragaze mwami Imana. Haleluya, haleluya. Reka imiryango tumenye urukundo rwawe. Haleluya, haleluya. Imiryango dusengeye mwami Imana niyo mu matoro yacu ya Zion Temple, niyo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda no ku isi yose mwami Imana, mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami. Komeza bigaragaze Mana nziza, komeza bigaragaze Mana y'urukundo. Mana turagukunda, Mana turagushima, Mana tuzamura icyubahiro cyawe. Urakomeye, haleluya. Uri Imana ikomeye, uri Imana ishobora byose, uri Imana igira neza, uri Imana y'ubushobozi, uri Imana nziza, uri Imana, uri Imana. Komeza ube Imana, komeza ube Imana, komeza ube Imana mu miryango yacu. Komeza ube Imana, Mana ikomeye, komeza ube Imana, Mana ishobora byose. Haleluya, haleluya. Urakoze Mana nziza, urakoze Mana ikomeye, urakoze Mana ishobora byose, urakoze Mana nyamana. Muri igitondo mwami Imana turagushimiye kukugendera imiryango, turagushimiye mwami Imana, turagushimiye mwami Imana. Urakoze Mana nziza, urakoze kubyo gusenga kwacu. Haleluya Jesus, haleluya, haleluya, haleluya. Urakoze Mwuka wera, urakoze mwami Yesu, urakoze gitare
cy'amahanga. Urakoze Imana ikomeye. Dusengeye imiryango, dusengeye imiryango, dusengeye abagize imiryango, dusengeye abadafite imiryango Mwami Imana, kugira ngo nawe uyibahe Mwami Imana. Urakoze Mwami Imana, urakoze Mwami Imana. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Urakoze Mwami Yesu, turagushima Mana ikomeye. Uri Imana nziza, uri Imana ikomeye Mana, uri Imana nzima, nawe kwizengwa akorwa n'isoni. Uri Imana yumva gusenga ku bwoko bwawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Urakoze Mwami Imana, urakoze kubwa mwene data urimo kugenda muri uyu mwanya. Urakoze Mana nzima. Haleluya. Mwene data urimo gukurikira muri Sarahuri. Mwene data wagumye mu cyumba cyawe urimo gukurikira kuri radio. Mwene data uri kuri telefone urimo gukurikira kuri Facebook, kuri Zeno Radio. Mwene data aho uri hose mu Rwanda no ku isi yose. Imana irimo kukumva. Imana izi ibyo irimo gucamo. Imana iteka kugusubiza, kubera ko ni Imana y'urukundo, ni Imana ifite imbaraga. Ikigusaba no kuyemerera, ikigusaba no kuyizera n'umutima wawe. Iyo wizeye Imana nayo irigaragaza. Iyo usenze Imana ikora ibikomeye, ikora ibitangaza. Nibyo turimo gukora muri uyu mwanya. Turi imbere y'Imana, dusigaje iminota mikeya cyane, iminota itarenze iminota 8. Muri iyi minota ndasaba kugira ngo komeza ngoro witeka, komeza ubwira Imana, komeza ubwira Imana biri ku mutima wawe. Bya bintu dushaka kubwira umuntu, bya bindi niyo waba uri mu bantu benshi urimo gusenga, bya bintu ushaka kongera Imana kugira ngo ntagire ubyumva. Bya bindi rimwe na rimwe wumva hagize ubyumva, wenda byanagukoza isoni, wumva wagira n'isoni kubivuga abantu bumva. Ibyo ngibyo imbere y'Imana nta soni zibaho. Imbere y'Imana ko ni Imana y'ubuntu, ni Imana y'urukundo, n'ubundi irabizi ntacyo wanayihisha. Wowe biyereke, bivuga byature, gira ubwo butwari, gira izo mbaraga, gira ko kwizera, ubivuge byature. Oh haleluya. Mu mutima wizere ko Imana irimo kukumva, kandi kwitakumvira ubusa. Ntabwo ari Imana yumvira ubusa, ni Imana yumva igasubiza, ni Imana yumva igakora, ni Imana y'ubushobozi. Oh haleluya. Ni benshi basenze Imana irabumva, ni benshi dusoma muri Bibiliya basenze Imana irabumva. Muri uyu mwana abo dufite umwanya wo kubarondora, ko turabazi, nawe urabazi. Iyo usoma Bibiliya turabazi, uretse nabo dusoma muri Bibiliya hari n'ubuhamya tujya twumva hirya no hino, haba mu matorero dusengeramo, haba mu maserire magrupe dusengeramo, haba mu bavandimwe n'inshuti baduhaye ubuhamya. Abo Imana yakoreye ibikomeye, nawe yabigukorera mu izina rya Yesu. Iracyahari, iracyumva, iracyasubiza, iracyakora. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo Imana ko yariri ni kuri kandi kwizahora iteka ryose. Ni Imana ikomeye, ni Imana yumva amasengesho. Komeza uyongorere muri uyu mwanya minota nk'itatu, tugiye gukora isengesho ryo gushima Imana turangiza. Ariko nubwo turangije uyu mwanya, nubwo turangije iyi saa, twari imbere y'Imana muri tubature uyu munsi wa gatatu. Uyu munsi itariki 19 z'ukwa 10 umwaka wa 2020, umunsi wa gatatu muri amasengesho turimo y'iminsi 40. Nubwo turangije iyi saha ya twibature, nubwo turangije iyi saha y'iki gitondo turi imbere y'Imana, ariko gusenga aho birakomeza. Gusenga birakomeza. N'igihe witegura kujya ku kazi, n'igihe witegura kujya muri business zawe, n'igihe witegura komeza gahunda zawe mu rugo aho uri, ariko turazakomeza kuba mu mwuka wo gusenga. Nituranza n'iyi saha tukomeze tube mu mwuka wo gusenga mu izina rya Yesu. Ariko kubijyanye n'iyi saha tugiye kuzamura amajwi yacu muri uyu mwanya dushima Imana komishe gusenga kwacu. Turakoresha iminota 3 gusa, niturangiza ubwo turaba dushoje iyi gahunda. Ariko mu buryo bwo gusenga imitima yacu imbere y'Imana, ibyo byo birakomeza. Kandi muri iyi minsi 40 dukomeze twizereye ko Imana izakora ibitangaza. Tuzayirangiza nk'uko umukozi w'Imana yatuyoboye muri gahunda, nk'uko muyibona. Tuzayirangiza igihugu cyacu gikize, tuzayirangiza imiryango yacu isanwe. Imana izasana imiryango yacu. Iyi minsi izajya kurangira hongeye kubona kubundi bubyutse bushyashya mu matorero yacu. Uyu munsi rero twasengeye imiryango yacu. Reka dushime Imana ko bifuje gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Amen. Uwiteka Mana ikomeye, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, turagushimiye mwami Imana ko bifuje gusenga kwacu. Turagushimiye mwami Imana ko wemeye ko tuba imbere yawe iki gitondo. Uyu munsi wa gatatu mwami Imana, uyi gahunda y'amasengesho yo gusenga tuyiriza iminsi 40 turimo nk'umuryango wa Zion Temple ku isi yose.
Mana tugushimiye n'imitima yacu yose ko wumvishe gusenga kwacu mwami Imana, cyane cyane twibanda ku gusengera imiryango mwami Imana, mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abantu. Mana twaje imbere yawe dusenga nk'abana b'abantu, ariko dufite kwizera ko washubije mu Imana, kuko abana b'abantu hari aho tugarukira. Abana b'abantu hari igihe tubura n'amagambo akwiriye, ariko Mana wowe ntabwo ugira aho ugarukira. Uri Imana ihambaye, uri Imana ishobora byose, uri Imana y'imbaraga. Mu izina rya Yesu Kristo tuzi ko washubije mu bumana bwawe, tuzi ko washubije ibyo twasengeye, tuzi ko waduhaye imigisha, tuzi ko wazanye agakiza mu miryango yacu, tuzi ko wazanye umwuka wera mu miryango yacu, tuzi ko wazanye urukundo mu miryango yacu, tuzi ko wazanye mwami Imana, haleluya, burimo guhagarara mu nshingano ze, burimo guhagarara mu mwanya we, abagabo n'abagore, abana, abavandimwe n'inshuti. Mana tuzi ko wadushoboje mwami Imana, burimo guhagarara mu mwanya we mu izina rya Yesu. Tuzi ko wazanye amahoro mu miryango yacu, tuzi ko wazanye ibyiringiro mu miryango yacu, tuzi ko wazanye gusana, wasanye imiryango yacu mwami Imana mu izina rya Yesu. Ndetse mwami Imana tuzi ko wazanye mwami Imana ndetse n'ubutunzi mu miryango yacu mwami Imana. Aho twari dufite ubukene mwami Imana, tuzi ko wahazanye ubutunzi. Aho twari dufite ibibazo, tuzi ko wahazanye ibisubizo mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwami Imana, urakoze kubitangaza wakoze, urakoze kubwo imiryango wongeye gusana, urakoze ko abari baratandukanye wongeye guhuza, urakoze mwami Imana ko bari bakeneye ibyo kurya wabagaburiye. Turagushima mwami Imana ku bari mwami Imana bashonje wagaburiye, turagushima mwami Imana ku bari bakeneye nerivare z'abana ku ishuri wigaragaje ukazitanga, turagushima mwami Imana kongeye gukora ibikomeye, turagushima mwami Imana ku bari barwaye wakijije mu izina rya Yesu Kristo. Turagushima mwami Imana ku batumvikana wazanye kumvikana, turagushimira ibyiza byose wakoze mwami Imana. Turagushimira ndetse ko mwami Imana ko twasenze kugira ngo wongere mwami Imana kuzana umutima wo kugukorera, kandi tuzi ko wabikoze mwami Imana, ko nk'imiryango tugiye guhagarara mu mbaraga zawe, mu migisha yawe, tukagukorera mwami Imana, tugateza imbere ubwami bwawe, tugashyira izina ryawe icyubahiro. Urakoze Mana nziza, turagushima, turaguhimbaza, turagushyira hejuru. Turavuze Mana yacu ngo ushimwe, ushyirwe hejuru, izina ryawe rihabwe icyubahiro none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen, amen, amen. Aho uri hose vuga ngo yes, haleluya, vuga ngo amen, amen, amen. Murakoze cyane, Imana ibaho umugisha. Saa sita mwibuke hari lunch hour, mwibuke kongera to tune in kuri televiziyo, kuri radio, kuri Facebook, kuri YouTube n'izindi mbuga nkoranyambaga zose aho tubarizwa, kugira ngo dukomeze kuba muri uyu mwuka wo gusenga tuyiriza, kandi ikirusha byose twizera ko Imana iri kumwe natwe, Imana irimo kureba ibiturimo, Imana yubaha amasengesho yacu, kandi ko Imana izayasubiza. Tuzajya kuyarangiza. Imana yakije igihugu cyacu, Imana izasana imiryango yacu, Imana izazana ububyutse mu matoro yacu. Imana ibaho umugisha, mugire umunsi mwiza. Amen.